Tunyuriramo Ekipe kwinjira mu ya kibuga. Rayon Sport, ikintu cya mbere nibaza, mbere yuko nababwira line up, banze mutekereze ku kintu kimwe nabyutse ntekereza mu gitondo. Zibaye match eshatu Rayon Sport itsinze ikurikiranya itinjizwa igitego, match eshatu. Ese ibintu Wasiri amaze iminsi avuga, abantu bakabifata nk'aho ari jokes, nk'aho ari imikino, aramutse afite amakuru tudafite, biramutse ari byo, biramutse bifite ishingiro, line up yo ku munsi wo kwa gatandatu: mu izamu harimo Khadime Ndiaye, Omborenga afite yari kuri kabiri, Bugingo Hakim yari kuri gatatu, axe central yarimo abanyamahanga babiri, Omar Gning na mugenzi we Diagne. Kanamugire Roger yaratunguranye amanuka mo hagati kuri gatandatu, yari kumwe n'uwo bita Rukundo Abdulrahman Paplay ndetse na kapitene Muhire Keve. Impande hari uwo bita Basane Kulanya ndetse na Iraguha Haji. Attaque hariho uwitwa Fall Nganye. Nabonye kuri bench hariho abasore nka ba Fisto, ba Sefa, Elenga Kanga, ba Rishari, ba Adama, ba Ganijuru, ba Serumogo. Yari bench ikomeye cyane. Ese Wasiri afite amakuru tudafite, Ruvuyanga na Rigani? Amakuru yahise. Ibintu rwo amaze iminsi avuga ko Rayon Sport ari ikipe izaba igitangaza mu gihe kiri imbere muri iyi saison. Ibintu amaze iminsi donc avuga ko Rayon Sport hari ibintu tutazi irimo gukora, hari ibintu tutazi izakora muri iyi saison. Haramutse hari amakuru afite tudafite, byagenda gute? Byagenda gute kweri? Ese ibya Wasiri sinzi 11 ya Rayon Sport ibya Wasiri. Bari bakiriye Bugesera kuri Kigali Pele. Rigani, tubwire wenda ibi Janine njye nzajya mubwira ibyo akora, ariko Ntabwo bimeze neza, ntabwo turimo kwiyumva neza. Agabanye bedi kugira ngo nyine abantu babumve amajwi yacu neza. Ntayimaremo kandi yose. arabikora. Ntuyimaremo yose. Hanyuma rero Imaramo yose. Lorenzo, tubwiye 11 bari babanjemo kuri Rayon Sport. Rayon Sport yatsinze Bugesera. Tubwire mu by'ukuri imikinire ya Rayon Sport yitwaye gute mu kibuga, Bugesera yazize iki kugira ngo itsinde ibitego bibiri? Muri rusange twinjire mu kibuga neza, abantu bamenye uburyo match yagenze. Now, mbere yo kujya hanze y'ikibuga, reka mpere mu kibuga. Ingingo nyamukuru yo kubanza kubaha muri iyi match, abareye ahantu hose muri, tugiye guhaguruka twubahe izina Muhire Keve. Hari n'umuntu ushobora kuba yicaye ariko ahagurutse mu Mugenzi we. mutima, mu mutima. Haguruka, haguruka wubahe Keve. Muhire Keve yagize uruhare mu bitego bibiri byose bya Rayon Sport. Corner yateye yavuyemo igitego cya mbere, umutwe mwiza cyane kabisa, uremereye mu mbaraga nyinshi cyane, watsinzwe n'umudefanseri Lorenzo guturuka muri Senegal. Digne. Yitwa umudefansi w'umunyasenegali bamwita Diagne. Youssou Diagne. Youssou Diagne. Diagne. Umupira mwiza Ntabwo kabisa. natekereza ko araza kubanza mu kibuga, numvaga hagomba kuba ari Aimable. Oya, bariya bakinnyi babiri, Aimable nareba nabi rwose ngo bazamwicaza. Ntabwo yari ahari, Agiye ashobora kuba kumera afite neza. ikibazo cy'imvune. Hanyuma bamaze kubona igitego, igitego cya kabiri ni igitego nanone umupira yafashe uyu musore Bagayoko, awusunikira Keve. Keve yari ari ku ruhande, arawuhindura imbere y'izamu. Fall Nganye utari gusiba gutsinda Ibitego bitatu kuri bitatu assist ya ikurikirana. Keve, atsinda igitego cya Igitego cya kabiri nyine cya Fall Nganye. Ego, bibi bitego bitatu muri match eshatu. Muri match eshatu. Zikurikiranya agenda atsinda. Tubariyemo n'imikino ya gicuti nyine, kuko imikino ya mbere yakinnye ari iya gicuti. Kuki Muhire Keve? Muhire Keve assist enye, ndetse mu mikino itanu akaba yaranagize yewe n'uruhare ku gitego batsinze Gasogi, kuko yakuye umupira hagati awutanga kuri uyu muwinga Iraguha Haji. Iraguha awuhinduramo cross, nibwo bare yahitaga awutsinda. Urumva ko nabwo yagize travail ku gitego batsinze Gasogi. Nawe utanze imipira ibiri ivuyemo ibitego mukina n'ikipe ya Bugesera, utanze umupira nanone wavuyemo igitego batsinze ikipe y'Amagaju banganye 2-2, igitego cy'umutwe cya Aimable Nsabimana. Unatanze umupira wavuyemo igitego cy'umusore Iraguha Haji batsinda Rutsiro i Rubavu, yari pasi ya Keve. Keve ameze neza. Keve, nkunganiye gato, hari igihe yagiye agira critique, abantu bavuga ngo Keve nibyo akina umupira, akora ku mupira kenshi, ni médiateur, donc ukora ku mupira, ubona ko afite touche hagati mu kibuga, ufite qualité technique, ariko akenshi bakamunenga ko ari umukinnyi udakora ibintu biri décisive, donc. Kuba yarema igitego, yaba gutanga assist cyangwa se gutsinda, nicyo ubona ko noneho yazamuyeho urwego muri iki gihe. Kuva saison ishize murabizi ko yatanze assist zitari nkeya, byanatumye aba umukinnyi mwiza wa saison, birumvikana Muhire Kevin. Uburyo atangiye saison rero, arimo ararema ama assist, urabona ko ni nimero 10 uri véritable, donc ushobora gufeedinga abatayizamu. Akazi ke arimo aragakora neza cyane kabishywe nyine, ari no kwitwara neza muri ekipe y'igihugu. Nibyo. Hanyuma umukinnyi wa kabiri ni Fall Ngagne. Fall Ngagne ari kuza aha aba Rayon icyo bifuzaga muri rutahizamu. Uko tuzi Rayon, ni kipe ibaho ifite umusitari utsinda ibitego, akajyana n'abafana, akaba ari we uheka izina rya Rayon Sport. Imyaka igaragaza ko Rayon Sport ari uko yagiye ibaho. Rayon Sport notamment, murabizi ibihe by'aba Bokotar Abamovic, murabizi nyuma gatoya ye ibihe by'aba Cedric Amissi.